kuri wa kabiri ku itariki ya 24 z'ukwezi kwa kabiri muri iki gitondo mu kerera drone za Fardc ndetse n'abafatanya ibikorwa babo babyutse bagaba ibiti bikomeye cyane mu mujyi wa Rubaya aho bakoreshaga indege za drone. Ni imirwano ikomeye muri teritwari ya Masisi. Ni urugamba rukaze kandi mu buryo budasanzwe. Fardc iri gushaka kwisubiza agace ka Rubaya gakungahaye cyane ku bijyanye n'amabuye y'agaciro by'umwihariko korta. Ni mu gihe kandi ari ibirombe bikomeye byeguriwe Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Benshi baravuga ko imbaraga Fardc izanye bishobora kuba hari ikindi kibyishe inyuma. Ni mu nyemerero ku murongo wa telefoni duhamagare uri mwabira bice Kawaya tumubaze ibiri kugenda bibakanku kandi tumubaze situasi hari, tumubaze uko izi drone zarashe, tumubaze icyo mama 23 yahise ikurikizaho aho bigaragara ko ari urugamba rukomeye rwabaye mu buryo butandukanye n'ibindi byose byigeze biba. Turi kumushaka kuri telefone. Kawaya, waramutse neza? Yego maramutse. Bwana Kawaya, nyuma y'igihe kinini tutabasha kukubona, tugize amahirwe yo kongera kukwakira hano. Biri kuvugwa ko muri teritwari ya Masisi hongeye kuba imirwano ikomeye, urugamba rwongeye kugera ku rundi rwego, ndetse abaturage bakomeje kugenda bazinga bava mu byabo. Mu by'ukuri situasi iri aho ngaho mu Rubaya ni situasi imeze gute Kawaya? Mu by'ukuri situasi ihari mu mujyi wa Rubaya ibintu birasa naho byongeye gufata indi ntera cyane nyuma y'uko bari bamaze iminsi bafite agahinda gakomeye cyane barahawe n'umutwe w'inyeshyamba wa M23 ndetse yewe aho bajyaga mu kazi kabo n'ubundi nk'ibisanzwe. Kuri ubu ngubu hongeye gucika igikuba gikomeye cyane mu baturage n'ubundi batuye mu mujyi wa Rubaya muri teritwari ya Masisi nyuma y'uko imirwano yatangiye ku munsi w'ejo. Yewe bamwe mu bayobozi b'abarwanyi ba M23 ndavuga ba Sultani Makenga ndetse n'abandi bayobozi bagiye batandukanye n'ubundi b'igisirikare baceka abaturage bagerageza kubihanganisha babwira ko ibyabaye n'ubundi bitaza kugira gusubira. Nyuma y'ibyo byose rero mu rukerera ku itariki ya 24 kuri uyu wa kabiri mu masaha ya 8:43 drone za leta ya Kongo Kinshasa Fardc mu bwoko bwa ACTU zagabye ibiti bikomeye cyane mu rukerera aho bamwe mu baturage batangiye kugenda bazinga ibyabo berekeza za Nkungu ndetse na za Haweri. Kugeza ubu Bwana Kawaya navuga ko teritwari ya Masisi yari imaze igihe kinini itaberamo imirwano ndetse twari tuzi ko na force nyinshi za Fardc zitari hafi. Ubundi bigenze gute kugira ngo Masisi yongerebemo imirwano? Icyo giturutse he? Iki cyo ahantu giturutse ni nyuma y'amasezerano yabereye i Washington aho Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yagiranye amasezerano n'ubutegetsi bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika aho n'ubundi boherejwe kugira ngo bazajye gucukura amabuye y'agaciro n'ubundi aherereye muri Rubaya. Niyo mpamvu rero Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yatangije ibiti bikomeye cyane byo kugira ngo barebe ko bakura abarwanyi ba M23 muri uriya mujyi wa Rubaya kugira ngo basubize mu bindi bice bigiye bitandukanye maze kugira ngo abo bashoramari nakwita abashoramari ba Leta Zunze Ubumwe za Amerika igihe bazabaje gucukura amabuye y'agaciro muri Kivu n'Amajyaruguru ndavuga muri teritwari ya Masisi muri Rubaya bitazabageraho ikibazo gikomeye. Kandi si ibyo ngibyo gusa, Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kuri ubu ngubu isa naho iyongereye abasirikare bakorera muri Nord Kivu ndetse na Sud Kivu umushahara kugira ngo n'ubundi babone avantage kugira ngo birukanye abarwanyi ba M23 mu bice bigiye bitandukanye n'ubundi kugira ngo babivemo yisubizwe ingabo za leta. Yego, kugeza ubu kubirebana wenda n'abakomando bari gukora izo operation nabaturutse hagana nabari basanzwe kuri point d'observation, ni force nshyashya badeployinze, ibiri kuba nibiye kugeza ubu? Nuko ngo ni force nshyashya bagiye badeployinga kuko kuri ubu ngubu hari izo ndege za ACTU zagiye zihaguruka n'ubundi Kisangani ziza muri Kivu y'Amajyaruguru n'ubundi kugira ngo n'ubundi zihashye abarwanyi ba M23 n'ubundi bari baherereye mu mujyi wa Rubaya. Kuri ubu ngubu rero igihari ni avantage ikomeye cyane yo kugira ngo bafatiranye abarwanyi ba M23 kugira ngo barebe ko barwanye babakore muri uriya mujyi wa Rubaya. Gusa ko igihari kandi gikomeye cyane M23 yari yaravuze ko yubahirije gahunda y'agahenge namwe murabizi neza. Kuri ubu ngubu rero ikintu gikomeye kugenda kigarukaho na benshi
nuko leta ya repubulika iharanira demokarasi ya kongo yakomeje kugenda itangaza ko nayo yubahirije gahunda y'agahenge niyo yakomeje kugenda n'ubundi ikica kandi kuba mu by'ukuri indege za search na depo zongeye kuza n'ubundi kugaba ibitero bikomeye cyane mu mujyi wa Rubaya. Abarwanyi ba FCM nabo ubwabo ntibaraza kubyemera kuko ubwabo bafite ubushobozi bwo kuba bahanura izo ndege za drone n'ubundi zikomeje kuza guhungabanya umutekano w'abaturage baciye muri Rubaya ndetse no mu bindi bice bigiye bitandukanye. Kawaya, hari itangazo ryasohotse aho ihuriro ry'abarwanyi bakoresha b'abakorerabushake mu kurengera igihugu bazwi ku izina rya Volontaires pour la défense de la patrie VDP Wazalendo ryatangaje ko ryisubije ibice byinshi by'igihugu mu ntara Kivu y'Amajyaruguru na Kivu y'Amajyepfo nyuma y'imirwano ikomeye yabahuje na M23 kuva ku itariki ya 16 kugeza ku itariki ya 22. Aho rero mu itangazo ryashyizwe ahagaragara Bazalendo baravuga ko bagabye ibitero bikomeye ku mirongo y'imbere ku ntera zitandukanye bituma bongera kwigarura uduce twinshi twari twigaruriwe n'umwanzi. Aho rero Wazalendo yatangaje ko ku murongo wa Nkokwe Masisi bisubije ibice birimo Mutuza, Kasasa, Nkokwe, Nyakinga, Miruta, Nyarunaba, Runigi, Kabara, Kanyaru basunika ingabo M23 ku ntera irenga ibirometero 10 uvuye ku kigo gikomeye cyo kuzuza bw'amabuye y'agaciro cya Rubaya gifatwa nk'ahantu h'ingenzi ku bukungu bw'akarere. Ibiro bikaba byatangajwe nk'intambwe ikomeye mu kurinda ubusugire bw'igihugu no gukumira umugambi wo kwagura ibice bigenzurwa n'imitwe yitwaje intwaro. Ni mu gihe kandi bavuga kuri axe ya Katoyi Masisi Abazalendo bahavuye ku bufatanye n'izindi nzego zishinzwe ibikorwa bya gisirikare bakaba rero bisubije Katoyi Centre ari nayo sheferi y'aka gace ndetse n'utundi duce twari tuyikikije nk'ayitwa Bibatama, Bohirwa, Katunda, Bukumbiri, Muho, Kahwere, Cugi, Mutobo, Ruke, Murema, Kitembe n'ayitwa Kavuta. Bemeje ko kandi ubu ibyo bice biri mu maboko yabo kandi bashyizweho ingamba zo gukomeza kubicungira umutekano no kurinda abaturage. Bavuga ko mu gace Kampeti gaherereye kandi muri teritwari ya Warikare Abazalendo bavuga ko hari igitero cyagabwe ku itariki ya 20 z'ukwezi kwa 2026 cyasubijwe inyuma aho umwanzi yahuye n'imbogamizi zikomeye zituma adashobora kugera muri aka gace. Baragaragaza kandi indi operasiyo ikomeye bakore kuri axe Kihindo Rucuro. Aho bavuga ko kuri axe ya Kihindo muri Rucuro batangaje ko bateze imitego ya gisirikare ambuscade yatumye ingabo za M23 zigira igyombo gikomeye zitakaza ibikoresho ndetse n'abasirikare. Ni mu gihe kandi bavuze ko mu bice bya Bijombo ndetse na Murenge baravuga ko mu ntara Kivu y'Amajyepfo Abazalendo bisubije Bijombo na Murenge nyuma yo gusubiza inyuma ibitero by'umwanzi. Bavuze ko kandi agace kuri ubu kari kugenzurwa n'ingabo z'igihugu ku bufatanye nabo. Gusa mu itangazo ryabo bimeje ko Kavumu ikiri mu maboko y'ihuriro ya M23 ariko ko bakomeje gutegura ingamba za gisirikare zigamije kwisubiza ibi bice. Wazalendo kandi baravuga ko mu mirwano yabaye hagati ya tariki ya 16 na 22 z'ukwezi kwa 2 2026 abarwanyi barenga 50 bishwe abandi benshi bafatwa mpiri ndetse anatorwa intwaro nyinshi zirimo imbunda za AK-47, machine gun ziremereye za PKM, imbunda nizo mu bwoko bwa 12.7 mm, morotsesu wa santi n'amasasu. Baravuga ko ibi byose byagezweho ari ikimenyetso gikomeye cyuko Abazalendo bamaze gutanga umusaruro ukomeye. Abazalendo kandi barashimangira ko intego yabo nyamukuru ari ukurinda ubusugire bw'igihugu, umutekano w'abaturage n'ubwigenge bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Basabye abaturage gukomeza gutuza, kwitandukanya n'ibikorwa by'imitwe yitwaje intwaro no gutanga amakuru ku nzego z'umutekano aho babonye ibikorwa bihungabanya umutekano. Basoje bemeza ko bazakomeza ibikorwa byo kwisubiza uduce muri Kivu y'Amajyaruguru ndetse na Kivu y'Amajyepfo. Iryo ni itangazo basoye. Abagana akaba ndashaka kukubaza turaza kwitega iki nyuma y'uko Abazalendo babyukiye rimwe nyuma y'ibyo nawe uri kugenda ubona nk'umuntu uri kuri tera? Nukuvuga ngo ikintu kigiye kuza kwitega nuko kuri ubu ngubu imirwano irasa naho yongeye kubura muri Kivu y'Amajyaruguru ndetse na Kivu y'Amajyepfo. Kandi mu by'ukuri
twe nk'abaturage twari tumaze iminsi tubaho mu mudendezo kandi dukora buri kintu cyose dushaka tubona ko nta kibazo n'ubundi kizongera kugaruka n'ubundi muri Kivu y'Amajyaruguru by'umwihariko nk'aho n'ubundi nsanzwe mbarizwa. Kuri ubu ngubu rero igihari mu by'ukuri nyuma y'ako gahenga n'ubundi katangajwe Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, muzi neza ko yavuze ko nayo ubwayo yemeje agahenge, ndetse yewe n'abarwanyi bose M23 nabo bakemera kuvuga ko nabo ako gahenge nabo bagomba kukubahiriza. Icyaza gukurikiraho ni uko M23 nayo ubwayo iraza guhorera abaturage, kuko ntageremera ko abaturage n'ubundi bakomeza kugabwaho ibyo bitero, ndetse kugira ngo n'ubundi bakomeze kugenda n'ubundi bimurwa mu byabo ngo bemere. Ikintu kiraza guhita gikurikiraho ni imirwano igiye kongera kubura muri Kivu zombi, ndetse yewe nk'uko M23 yahoze kugenda ivuga ko n'ubundi ishaka kwerekeza Kisangani, akomeje kugira n'ubundi aturuka ibyo bitero, n'ubundi ndabona ariyo bishyira. Yego, ku birebana n'ibiri kugenda biba ndetse n'ibigenda bikorwa Bwana Kawaya, navuga ko kugeza ubu ngubu abasirikare benshi kabarewe bari kuzanwa, wambwiye uti hari abamereseneri namwe mutazi aho bagiye baturuka. Mu by'ukuri M23 yo ku birebana no guhindura imbaraga zayo kugira ngo ibashe kwirwanaho, yo ihagaze gute kugeza ubu? Mu by'ukuri M23 nayo ubwayo kuri ubu ngubu yariteguye bihagije, ndetse yo muzi neza ko Leta Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo nayo yazanye uburyo bwo kugenda isama amabombe n'ubundi agenda araswa na za drone, ndetse yewe na drone zikaba zahanurwa zikoreshejwe ubwo buryo n'ubundi Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo nayo yaguze. Kuri ubu ngubu nayo M23 nayo ubwayo ubwo bushobozi nayo irabufite nuko mu by'ukuri ngerageje kugusobanura muri makeya impamvu mu by'ukuri biriya bitero n'ubundi byaje bigatira Rubaya, nuko M23 yari izi neza ko ako gahenge kagomba kubahirizwa nk'uko n'ubundi byakomeje kugenda bitangazwa n'inzego zigiye zitandukanye. Kuri ubu ngubu rero ibyari kandi kiraza guhita gikurikiraho M23 nayo ubwayo ubwo bwirinzi irabufite. Izo ndege n'ubundi nubwo zakomeje kugenda ziza n'ubundi zirasaba abaturage, ni ukuvuga ngo nabo baraza gukora ibishoboka byose kugira ngo ibyo bitero n'ubundi kugira ngo bitaza kugaruka bakoreshe ubwo buryo bw'ubwirinzi, kuko nabo bwo barabuguze nabo barabufite. Ikibazo gukurikiraho rero ni uko Leta Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ibyo bitero shuma, ndetse n'abari no mu masezerano yagiye yemerera Leta Zunze za Amerika yuko bazarwanya M23 bakayirukana mu bice n'ubundi yagiye yigaruriza, ntabwo bizigira bibaho, ahubwo none by'intambara igiye kubura igihe bakaba bakorekeza Kisangani, ndetse bakaba bagira na Kinshasa. Yego, kugeza ubu dukomeje tukareba mu bindi bice bya teritwari ya Masisi, ho bihagaze gute ahandi yabihungabana ry'umutekano ndetse n'izindi operation? Mu by'ukuri mu bindi bice bigiye bitandukanye n'ubundi muri Masisi urabona ko bitewe n'ibyo bitero shuma byabaye ku munsi w'ejo, ndetse n'ibyabaye muri Hejuru mu rukerera, bamwe mu baturage bari bahunze berekeza Nkungu n'ubundi, kuko n'ubundi niho meherereye ku musozi, kuko iyo uhagaze Nkungu bawitegeye ibyiza nyaburanga n'ubundi by'umujyi wa Rubaya ubu bireba hafi ya za Kabashumba. Mu by'ukuri ikintu gihari abaturage bahungabanye, yewe ndetse hari na bamwe batangiye kugenda bafata amamoto berekeza hepfo, ndavuga za Sake, kuko n'ubundi Nkungu ni umusozi n'ubundi uteganye na za Mushaki. Iyo uvuye Mushaki n'ubundi tugera Sake. Igihari kandi gikomeye, bamwe mu baturage n'ubundi batangiye kugenda n'ubundi bihanganishwa, ndetse nako bamwe bagenda babwirwa bagasubira mu byabo. Ariko ikintu gihari ni uko M23 itangiye kugenda deployinga bya bibunda birebire za BM n'ubundi zerekeza kuri imisozi miremire, kugira ngo n'ubundi bacunganywe n'uko hari ibindi bitero n'ubundi bishobora kuba byagaruka bya drone, maze bagahita bazihanura. Yego, gusa ko igihari kandi gikomeje kugenda n'ubundi kigarukwaho na benshi mu baturage, nuko ari kwifuza yuko M23 n'ubundi bagumana nayo mu bice n'ubundi bigiye bitandukanye, n'ubundi bakomeje kugenda n'ubundi babohoza by'ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Kuri ubu ngubu rero abaturage barishimye cyane, yewe ntibifuza no kuba bakumira ko ingabo za Leta Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'ubundi zigaruka mu bice n'ubundi byakomeje kugenda bibihurwa n'abarwanya M23. Kawaya, ko hari abari kuvuga ngo M23 ifite abasirikare bake mu bice bitandukanye bitewe n'uko Fardc yabatatse muri kote zose, byo urabivugaho iki mu makuru ufite n'ayahe? Abo
abantu bagiye batangaza amakuru ameze gutyo ni ukubeshya iyo wavuga ko ari ibihuha ntabwo naba mbeshye kuko mu by'ukuri kuri ubu ngubu mu kwezi gushize AVIS mu 23 mu kigo cya gisirikare cya Rumangabo yego yavanye abasirikare 7,300 ndakeka n'indi mibare iri hejuru kandi mu by'ukuri si abasirikare gusa hari n'abandi bakiri n'ubundi ku ikosi n'ubundi bazaza gufasha bagenzi babo kugira ngo bakomeze urugamba n'ubundi rwo kubohoza Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo by'umwihariko ibindi bice bigiye bitandukanye n'ubundi bitarimo abarwanyi ba M23. Abo ngabo rero bagenda batangaza ibyo amagambo ameze gutyo nge nabita reka mbivuge mu Kinyarwanda bivuge muri ubu buryo nge nabita ibigarasha n'ubundi bidashyigikiye abarwanyi ba M23 yuko n'ubundi babohoza ibindi bice bitandukanye Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ndumva rwose umuntu watangaje amakuru ameze gutyo nayo yubantu kubeshya. Yego kugeza ubu kugeza ubu ngubu ahari ibicukuzi bwo mu y'agaciro atangiye kuraswa. Ese kugeza ubu kabaya akazi karacyakomeje cyangwa kamaze guhagarara? Akazi karacyakomeje erega nubwo biriya byabaye mu rukerera ndetse n'ibindi bikaba ku munsi w'ejo abaturage n'ubundi baracyafite n'ubundi agahenge kuko n'ubundi abarwanyi ba M23 n'ubundi baracyari iruhande rwabo kandi mu by'ukuri ayo mabombe n'ubundi yagiye aterwa n'ubundi n'indege za drone ko rero ari indege za drone abarwanyi ba M23 nabo bagerageje kugenda begera abaturage babaganiriza babwira yuko ibyabaye bitarongera kuba ko nabo biteguye n'ubundi ko bagite ko basubiza by'utero shuma yakomeje kuza n'ubundi bigabwa n'ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse n'abafatanyabikorwa babo babazarendo. Gusa ko ikintu gihangayikishije abaturage maginga ndetse ku ruhande rw'abarwanyi ba M23 nuko bamwe mu baturage kuri ubu ngubu harimo abakomeje kuza n'ubundi bacumbikira ababazarendo mvuga ni abana n'ubundi bavuka muri biriya bya Masisi n'ubundi bahoze barwanya ubutegetsi bw'abarwanyi ba M23. Kuri ubu ngubu rero igihari harimo abaturage bakomeje kugenda bacumbikira abana babo maze bagasa nabo babagirira ibanga kandi mu by'ukuri AVIS M23 yatanze itangazo ivuga ko mu by'ukuri nimba hari umwana ushobora kuba waragiye muri wazarendo ashobora kubakuza kwirepotinga ndetse akajyanwa ku ikosi yamara gutwarwa ku ikosi agakora imyitozo nawe akajoininga abarwanyi bose M23 maze bagafatanya urugamba rwo kubohoza ibindi bice n'ubundi bitandukanye n'ubundi bigize Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Kuri ubu ngubu rero nuko igihari hagiye kongera kuba imikwabo igiye itandukanye yo kongera n'ubundi kugenda basubira mu mazu bareba bamwe mu barwanyi ba wazarendo bakabafata n'ubundi bakabatwara ku ikosi ndetse n'abandi bamwe bakaba bafungwa. Kuri ubu ngubu rero igihari kandi gikomeje kugenda gihangayikisha abarwanyi ba M23 nuko harimo abaturage kuri ubu ngubu bagicumbikiye aba wazarendo bakomeje kugenda n'ubundi babuza abandi umutekano. Yego Sake nawo biravugwa ko umutekano ushobora kuba wahungabanye kawaya ho amakuru ufite nayahe mu bice bya Sake Lac Valley ndetse no mwabiya bice biza kwibambiro? Sake ikintu igihari nuko mvuganye n'umuntu n'ubundi usanzwe uhatuye n'umumama uhatuye. Mu by'ukuri nagerageje kumuhamagara ndamubaza situation n'ubundi uko baramutse mu mujyi wa Sake angiye yuko nabo ubwabo bitewe n'amabombe n'ubundi yaramutse avugira muri Rubaya dore ko hari n'abamwe mu bamotari n'ubundi basanzwe bahakorera kuri abenshi babyutse n'ubundi bazindukira mu mujyi wa Sake bavuga ko ibintu byapfuye umujyi wa Rubaya. Kuri ubu bamwe bahungabanye yewe hari na bamwe batangiye kugenda batekereza bavuga ko n'ubundi bagomba kuhungira n'ubundi mu mujyi ubagoma dore ko kuri ubu ngubu igihari kuba imirwano yongeye kubura kandi ikoresheje indege mu mujyi wa Rubaya bagatekereza ko n'ubundi ishobora kuba yagenda ikaba yagera mu mujyi wa Sake ndetse no mu mujyi ubagoma. Ujyanye na situation iherereye mu ibambiro rwose kuri ubu ngubu icyo nabwira abakunzi bacu bari bamaze iminsi batatwumva ibambiro kuri ubu iyobowe n'abarwanyi ba M23 kandi ibambiro ubu ngubu bariyeri ihari ndagerageza mbwira n'ubundi abamaze iminsi batagera muri biriya bice
bambiro kuri ubu ngubu irindwi n'abarwanyi ba FCM 23 kandi cya kigo kiri munsi ya bariyeri ya bambiro kuri ubu ngubu icyabarizwagamo UNESCO ndetse n'ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kirimo intare za Sarambwe ndetse yewe na za Kasingise aho barasiye itakiri mwami rwose umutekano ni wose abantu rwose n'urujya n'uruza abajya mu byabo nta kibazo. Yego reka tugushimire dusoreze ahabwo wowe ukomeze dukurikiranire ibyamakuru ugenda utugezaho n'izindi update. Murakoze cyane namwe banywanyi mudateba kubana natwe nga kuri mbonesha kuri mwe rudendi bashyikiriza amakuru atusuye barabana n'umutekano politique ubanye n'amakungu ndetse n'ubuzima bwa munsi bw'abanyagihugu dusoreje ngaho dukurikiye bwa mbere usyo ndetse abone ntuzongere gucikwa n'amakuru ndetse n'ibindi bigano tubashyikiriza ngaha hasta la vista.